Mukamusore. Ni iki? Wokwemera ukambera umugore? Karonse kajunzanaho imikino jewe. Mukamusore. Wati. Uri kwihuta kugira ngo ibintu byawe byarangira. Gira banza wambare kano gashanana. Ariko karoreka nkubaze nukuri woje uriha gusuzugura imyenda y'umuntu. Ako imyenda muntu ngutwaye iki? Uyobe ko Mukamusore. uyu mwenda mwambara ko mfite ahantu ngiye mu birori. Ako mukamusore. Ni iki? Uzantu tugiye. Ibyo tugiyemo se kugira ngo ntabwo ari ibirori. Ni ibirori. Mukamusore wotuje. Ibintu ngujanye ngo koko benze n'ibirori. Uravuga ishukuri? Ndakubwiye ngo mukamusore uzi ko tubishimishije? Yego. Ndakubwiye ngo urarira n'amarira aragira mu kibuno mukamusore. Aho uzana mwambare. Wowe ambara vuba tugire tugende. Sohoka babambara karo. Singenzi ukuntu bambara mukamusore. Gira vuba vuba. Nje nakubwiye ngo mukamusore muri iyi minsi ngiye kuza gukora amasurprise ya buri munsi buri munsi buri munsi. Ese ni surprise ugiye kunkorera koko? Mukamusore njyewe Kabaze kama surprise yawe ahoramo ibibazo karozi kutarasohokana n'umunsi rimwe ngo bibe amahoro. Aya ni wowe wabiteye mukamusore. Uteze Uretse kakwereka ibibazo. Tureba. Tureba utu tuntu twari twombi. Tureba. Aka kantu n'aka kantu. Utuntu turimo hano. Niko tugiye gukoresha ikirori mukamusore. Harimo amafaranga hano hajemo amafaranga. Se turibona ko ari gato kaje amafaranga mukamusore. Atanga nasi harimo ibiki? Nyine nibyo ndi kubwira ngo ni surprise mukamusore. Cyangwa ni oro za zindi z'agaciro, amabuye y'agaciro. Reka amabuye y'agaciro so aruta ibintu tugiye gukora wowe. Ndabizi se ko Ndavuye nyine binyobeye utuntu turimo hano mukamusore. Uraje ubibone mukamusore. Nibyo tugiye gukoresha ibirori ndakubwiye ngo wowe tuza noneho tugire tugenda bwo twihute dura amasaha yagiye tubona ko se nta indi modoka. Mugani kwa indi modoka we. Nyine Waguze imodoka? Oya mukamusore. Ni Nintuza nigafishwa wantije namagaye karekezi mu gitondo wantiziye arambwira ngo ntahari bitatera karekezi. Gutira imodoka urusisiro rwose. Akose mukamusore umugenda aragura yaje ntigomba kujantira abavandimwe. Oye kabya pe nukuri uzabitekereze. Ariko umuvandimwe avukira gutabara ni mukamusore. None se bazagutabara kugeza ryari? Nimba ryari? mfite karekezi nagafishwa akaba zifite ngomba kuba nyine ngenda muzabo. Uritesha mutwe wa mugabo we. Mukamusore wikereza genda tambuka nje mu modoka tugenda kiri kare ntuzi kwa la shoferi Sewe namanzi naho ndi buje. Nawe ujureka gira tugende. Ariko karo. Wate. Kubwiza ukuri nimba unjanye mu bintu by'amafuti. N'uyu mwenda wanje uzenguye ndaguhekenya ndakurya pe. Akoze mugabo so. Niki? Ndavanga uranja umwenda ntujyana mu bintu by'ibirori ngenda biyobewe. Kandi nyine nkujana mu makwe nayo uzi ko mpipe yaheruka kujana cyangwa gemba marene y'umuto. Ako mukamuso kakubwira. Ugira ngo hanze tugiyemo byo ugira ngo si ibirori birenze n'ubukwe. Aho se wowe kwituje kuri abibona. Si ibirori birenze ubukwe bibaho karo. Ariko mukamuso wowe tukaje utekereza ngo nimba uzi ubukwe ngo nibyo birori byonyine bihaba. Hari ibindi birori biba bikomeye biba bimeze neza mukamuso birenze n'ubukwe n'ukwe kw'Imana. Aha reka tugende ndabireba ariko. Turege tuno tukarito nkweretse mukamuso. Ntuzi ikintu kirimo? Kandi cyanyobeye byanyobeye ndavuze harimo oro. Hari surprise kwari umenyereye impano z'ibintu binini binini bigeze nkiriya kabona kuzana akantu gato nti womenye ikintu kirimo uretse gutuza nyine ukareka. Byanyobeye nawe ico kintu pe. Urumva rero tuza jewe ikiro ngiye gukora mukamuso uraza kumegwa. Erega ikibazo cyawe karo ibirori byose uranjana ukabizambya. Uzi ko ushaka ibirori byose? Mukamuso ko ibirori nishe nibihe koko wogira. Ahubwo si ibitishe nibi. Reba ejo bundi unjana kuri resitora y'abazungu ntiwigize ntitinguza ururimi rw'icyongereza inzara ikatwica. Iyo wa mugabo ataza ko duhereza amazi ntitwa tugiye kugwa hariya. Akoze mukamuso. Ntubizi ko ndavuga icyongereza kuko no mu rugo sindakiganira mukamuso. Kiganira n'abande? Aka mukamuso kakubwira. Ikibazo cyabaye jewe cyagize cyabaye ntuza ura muzungu. Ura ni utazi ibintu bya computer. Oya, ura muzungu azi computer karo kuko muri mwanavuganye ari kuri computer nukuri. Ariko ko ari kuri computer mukamuso. Ntago bivuze ko ayizi. Kuko ahandi hantu twagiye ushize. Urumva? Twe twakuja tuvuga tukabwira muri computer. Computer agenda gusobanurira umuzungu ikintu cyose dushaka akagira akakituzanira. Uzi wakuja uvuga ngo isombe computer ikaca kumusobanura mukamuso ukavuga iki? Kabigusabira kuje umpinga isombe sinzi ko zitwa karo. Zitwa ngwikisi. Zitwa rivuze. Kazambi. Ni ukuri kw'Imana pe niko zitwa. Ugenda uje kubibaza abana bacu nubahamagara muri weekend uzabavugishe. Mukamuso kankubwire uriya muzungu ntazi ibintu bya computer pe nawe nukumwumva. Oya karo icyongereza ko ntazi ibintu bya computer. Winyaryenge kandi. Uzi ko ahandi ubwo twavuga tuba iteke mukamuso guke iteke mu Kinyarwanda. Computer ikagira ikamusobanurira akayituzanira. Akarizana. Ukavuga incushyu. Ikivuguto. Ibintu byose akabizana nukuri. Ahubwo nukuri ko Imana uriya muntu nayo nta computer azi pe. Oya ariko jawe iki bintu karo uje unyikira ibintu pe. Saho gusa reba n'ahandi kuri Mother's Day. Ugiye kungurira gifuti iyo bintu wakoze. Akore Mukamusoni, nawe ujumbesha nawe akabya pe. Ubu se kuri Mother's Day ari nawe ninde wabineyemo? Ariko se nabineyemo hehe? Wabineyemo, Mukamusoni. Nimunjanye ugiye kungurira impano, ungariye ntayunguriye kare. Uzi ko umutima wanje wabaye nk'igishenjagurike, ni ukuri, Ako Mukamusoni, kubera ibintu nkorera. Kankubwire, njyewe nimba nicaye nkavuga ati mu mafaranga mfite ngiye kuguramo igitenge, Mukamusoni, kakujana kugeza mu soko ugasara, ngukeneye ngo amasakoshi, ngukeneye ibiki nose. Ibyo ni ibyo tugiye gukora koko? Ko se umuntu ungana nanje arasara? Kugusaba ngo ungurire igikabutura cyo gukenyereraho cyangwa ungurire isakoshi, ubwo ni ugusara? Nose Mukamusoni, Iki? ibyo bintu twaye kuva mu rugo ukambwira ati: "Karori, genda aho kugira ngo ngurire igitenge singikeneye, ngurire isakoshi cyangwa ngurire icyo gikabutura." Kagikeneye se mbujijwe n'iki? Nase cyangwa igikabutura ariko cyambara cyonyine? Nose nyine urumva ibyo bintu ngiye nabigura hamwe, Mukamusoni? Reka, ntago ndi banki, ntago mfite intuza y'icuma ngicura amafaranga. Amafaranga mu imisoro uko ariyo menshi, ni ukuri woje umba urukanyika. None nje kugura igitenge rero Ariko narabyaye. Ishaka kizanyice ngo nuko ngo nakugurira Urera abana ibituza. ntaba ari kurera amabuye. Abana banje bazankiza yemwe. Nabaye wenyine se vuga ngo bazadukiza twembi? Bazadukiza twembi, kuko nibamara gukura nzobabwira amafuti yawe uje ukora. Ni ukuri abana banje Ariko bazankiza. abana banje ko bakunda, Mukamuso, ko Barakunda se? bakunda. Bareba amafoto Abana ugira. banje ko mbiyitaho, ko Ubabuza mbafata. amahoro. Ni wowe ubakangura buri kanya, buri kanya tuje utuma abana basinzira ntibashira kuryoya. Oya, shaka Mukamuso, Ni umubyeyi mubi pe. Abana nabo kuryama kugeza intuza uko ni ukorora ubunebwe pe. Kandi nje abana banje nta munebwe uzababamo, ni ukuri kw'Imana. Ko narumva. Umwana w'imyaka 12 araryama kugeza saa 12 we. Ariko se Saa 12 zikagera gisinziye. Saa 12 baba hakiri kare karoje, reka abana Ego, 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 hakiri kare, Mukamuso. Ni Uzi iki? twe ku bwacu, uzi ko isaha y'isaa 8, Mukamuso, umuntu aba akabyutse agiye mu nka. Warindushye none se bafite ibyo birirwa bajamo. Oya, ushireka Mukamuso, umwana Ushireka uryamira abana bakaruhuka. Umwana uryamira aragenda akaba umunebwe, akaba umwana utagira n'ikintu gikorera kuri kw'Imana. Ndetse ukurusha ubunebwe, ko numva wabyukaga Oya, umuntu ukurusha ubunebwe ni ntabwo mba naboroheye pe kugeza saa 12 ujyanye mu nzu yanjye, Mukamuso, saa 12. Ko dufite ibibazo pe. Oya Mukamuso, jureka ibintu cyo gukora neza abashaje. Ibintu by'ibirori, Mukamuso, ni wowe uje ubinyamo pe. Sinje ubinyamo, Karori. Ejo bundi usohokana ukaja kundirimbira indirimbo zidasobanutse ngo za Karori, ngo Karori inshuti yanje. Iriya ndirimbo niyo kuririmbira umukunzi? Mukamuso. Ni iki? N'umuntu ukumva. Oya, ejo reka tuvugishe ukuri. Iriya ndirimbo Bari Karori, inzobe tumenye ngo Karori turayishaka. inshuti yanjye, inshuti y'amagara. None. Uzi iriya ndirimbo, Mukamuso? Uzi ko no kubwa ba papa, ba sogokuru na ba sogokuruza, iriya ndirimbo yaraterendinze? None se reka Iriya nkubaze. ndirimbo Kuba ba data yaraterendinze kuba ba data, ibyo ngibyo bisobanuye ko woje kuririmbira umugore wawe? Rega iriya ni iy'inshuti nyine. Akoze Mukamuso, noze turi inshuti yanjye, Mukamuso. Sindi inshuti yawe. Kandi ikindi akantu nari natekereje, urabizi ko nyine nanje nitwa Karori, navuze ati ningucanga kariya karimbo ka Karori ibintu biragenda neza, Mukamuso. Ninjye woyikuririmbira, Ahako uragenda na soko nyine ubinyamo. nitwa Karori, Oya wari Mukamuso, nawe ukuyindirimba wanamba nitwa uzi ko Karori. uzi ko namaze icumweru cyose, Mukamuso, mfite kiriya kidari. Kuri kw'Imana, nagiye ntira ikidari kimarana icumweru ndikuza ncuranga, nkora imyitozo kugira ngo nzagucurangire koko. Warambabaje, Mukamuso. Witoje nabi. Warambabaje. Rero yemwe. Oya, warambabaje cyane nawe Uje umenye ibintu waragize n'igihe cyabyo. Warantengushe pe. Uje uvanga imisururu n'amata. Umva Mukamuso, kakubwire ibintu tugiyemo noneho ni ibintu byiyubashe, Mukamuso, ni ibintu by'abantu bakundana. Umva bare noneho pe, ibintu byose bigende koko iyo neza. Bigeze ku bintu byo kuba romantique nanjye mba nyoboye. Ahubwo se ubu ngubu tunashonje? Ndashonje, Haraba harimo n'utwo narishije kurya. ubundi, uri kubimbaza. Sinakubwiye ngo ntuteke, Mukamuso? Mu buzima sibwo Ntabwo nakubwira ngo uyu munsi natetse nyine. ntuteke. Ubu nanjye nyoboye icyo nteganyirije, ariko Imana indinde Tuza rero. inzara pe. Oya, ntanzara, Mukamuso. Ahantu ndurabizi ko ikintu cyo kurya n'icyo kunywa kiba gihari, urumva? Gihari, ariko ikibazo ni uburyo bwo kukigura. Aho Ko wakwitoje, ntuzi ururimi Mukamuso. nawe ubwawe, ni ibibazo. Ikibazo se no kubigura, ko ntamaze kubigura ubu ngubu ko mbifite? Urabifite. Oh, tuza. Ndarenganya. Tuza, nakubwiye ngo iturize, uyu munsi ni uwanje Wumva? nawe. Sakoze rimwe na rimwe uje ugira Aga Mukamuso, ugakora ugakora, ariko ikindi gihe nacyo urakora, ariko ubukarori bukaza. Oya Ibintu Mukamuso, byose nawe uba oya, bizana. nawe hari igihe nkoze ibintu byiza ariko ukanga ukabinyamo pe. Oya, Nabiteguye uberezaho ibindi namaze bintu, nk'icyumweru uberezaho imisururu pe. cyose ukagira ukabyica we. Oya, ariko karori ni ukuri njagerageza Nawe njagerageza uje ureka. kumvikana. None Mukamuso, Ariko turahana ukancisha mu- kutari heza? Ariko ni Turabona ameze neza, Mukamuso. Aha ngaha rero ni ibintu byacu bigiye kubera. Oh, wahazana nk'inyana Wazana zikahaba nk'inka zikaza zikarisha. zijya zirisha muri buno Oh, bwatsi heza we. cyane. Aha ngaha rero nawe ati niho Oh, tugiye heza kugira ubwatsi. hameze neza cyane, Mukamuso. Aho se turaja hehe? Oya, shaka uhagarike imodoka. Katugende tuje kwicara muri kariya gacaca kahariya. Shaka ucumbikishe Hameze imodoka. neza. Reka Duhite ngire tugenda. kandi mbanze parike ino modoka, ubundi tugire gute? Duhite tujayo. Tujye tugenda. Shumba, okay, kandi parike hano. Parika hano. Ndabona Ndikubona uriya muzungu ahavuye. None n'umuzungu ahavuye, kandi mpa parike. Reka nanjye Wamenya ni n'icyongereza. Mukamuso. Keretse aho umuzungu avuye, wenda nawe wamenya n'ururimi bavuga. Tugende sasa, Mukamuso. Aha hantu none wahanganye iki? Hano tubona Ntaco pe. neza. Ni heza, ariko uje ugira amafuti. Amafuti yahise. Mbese ubu Mukamuso. kuje mwenda wanje, uje kusasa hano? Akose Mukamuso, urabona tutageze twakoze akadécoration keza. Aho se akadécoration kankuramo umwenda wanje, karo? Se Mukamuso. Uje utegura ibintu tukabishyira ku murongo. Uzi ngo iki kirori twari gukora tutagize akadécoration, ahantu hasa neza hameze gutya? Nukuri uje ugira amafuti. Ntabwo, mva kubwire Mukamuso, mbere yo kugira ngo ugire ico ubanza ugire, banza ufata akantu ko kurya. Ubona se? Ufata akantu ko Karo uje kurya. unanzirikana pe. Sino twari kuzirikana, Mukamuso, nje nakuzana mu kirori kidafite icyo kurya, kidafite icyo kunywa? Kiba kitarimo Fata ibiryo. n'izo Naco n'agakaka. kiragaye. Ushobora ko n'izuba ryabaye ryinshi, Mukamuso. Yabaye ryinshi. Hari n'icyo kunywa. Ewe bona mfite icaka we. Mukamuso, turura ko nagenda nyakantu agasupatife, Mukamuso. Oh, ariko Ni agakoka. akaguriye he? Tuzi ko cagenda guze supatife ebyiri, imwe tukagira tukayicanga, indi tukayibika. Rero nahise ncanga, Mukamuso. Wasicanga? Wumva se? Nayo ngiye mfasha kugira ngo nkwereke. Nazanye n'udukosi sesiko. Ku mano yanjye. Reka, ko rero Mukamuso. Umusirimu. Mba nagize, mba nabyiteguye. Gira gutya, fata kano gatoya. Kohereza kanini. Mukamuso, ubu urabona tutunganye, tuzatunganye umuhogo. Mbese tunganya umuhogo njyewe aho nakuye abana, hari aho wakuye abana, kara? Oye, reka Mukamuso. Twaba Kubyo hari umwobo. Uje abana muto muga, Mukamuso, ubona ngo muri aka kantu hari uruntu rungana gutya koko? Kandi nyine narabyaye. Oye. Kara. Reka Mukamuso, afata nawe. Uje Gusa reka. agakantu Iki kinini umuntu wabyaye buriya uri kumva ya Taho. Se Mukamuso, kamukora pe. nsingishi ntiyari si nyinshi, unywe nugira nukimara ugiye wiyongeze. Ukuntu kameze neza, Mukamuso. Kameze neza, ariko mpaye agakombe gato pe. Mukamuso, jure reka ntabwo Umuntu w'umubyeyi ni uwo gatoya. kunywera muri aka kantu. Jure reka. Aho umuntu umugeni wo ufata uruntu rungana gutyo, uruntu twari uruntu rw'abagabo. Zana umupfundikizo hano kwereke. Urabona hano hantu atameze neza, Mukamuso? Navuze ngo nzangushe ubuso ahantu heza hari uduti. Hameze neza pe, mwana we. Cyane. Hari amahumbezi, none hari amazi ari hariya, ndahita nyasimbukire. Arahanye manini, Mukamuso, abantu baje bajyamo bagapfa. Ndi kubona n'udusimba turi hano turi tuguruka. Tuba twaje kota izuba shi twahumure, dushaka umugati. Dushaka ibiryo. None se karo, twatuntu turi hehe, ko amatsiko yanyishe nukuri? Mukamuso, kugira ngo buno ikirori nticyatangiye ubu ntinakwereka. Cyatangiye nta bandi bantu bahari se? Yakoze, Mukamuso, kugira ngo bisaba abantu benshi. Ko ndarenga. Reka nje nawe tuba tugize, tuba duhagije ngo ikirori kigire kibe. Tureba, haraka hari n'aka ngaka. Urumva turatangira kuri kano rero, Mukamuso. Hari imodoka. Banza urebe. Sinakubwiye ngo ufitemo argent cyangwa Turora. Or? Sinakubwiye ngo ufitemo Tikameze Or? neza. Iyi ni or pe. Iyi bese nkwereke. Mwana we. Ha. Wakabonye? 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 Iki Kamusoni. Turose kanzeho, Mukamusoni. Oh, mana yanje, mana. Sana kwambike, Mukamuso. Turora. Turora. None umaze kunsirimura pe. Utari wareba ikintu kirimo hano noneho? Wotuje. Ye. Wotuje ukaba Uransirimuye none ngize umusirimu pe. Ubu ngo abantu bose bakwiye kuja bwataka akantu Mukamusoni yambaye noneho. Aka kantu Kanditseho kaguriwe izina rye. hewe? Akantu kari izina noneho. Kanditseho n'izina ryanjye, mbese niwe wagakoze? Mukamuso, uzi ko njye nigiye ku ruganda gutya? Ku ruganda? Nagiye Mu ku ruganda? ruganda bakora tuno dukomo, tuvuga ati: "Njyewe hari ibintu nshaka gukorera umugore wanje, keneye ngo mukore akantuza mukandikeho izina rye nyine, kazaze kanditseho izina rye." Ariko tugasa neza, Mukamuso. Oh, Kameze neza? Mukamusoni. Kasa neza cyane rwose. Akagira inka pe, koreye akantu keza, mana we. Ubu ngubu noneho Ni keza sasa cyane. ubu ngubu surprise niyo itangiye noneho sasa, kanze nkwereke. Iratangira mbese. Ubu ngubu noneho aka karangiye, aka ngaka noneho sasa, Mukamuso, aha ngaha niyo ikirori cyacu noneho gishingiye n'ibintu byose nyine birimo hano noneho. Wumva se? Iyi mpano yo noneho rero ugomba kubanza ukipfuka mu maso. Mbipfuka mu maso? Ndipfukisha Uretse iki? kakwereka sentago nazanye yatoza we ya karuvati yanje, singiye, Mukamuso. Nicyo wayizaniye? Tubona se ko nambaye iyindi? Ntacyo Mfite birangiye. zibiri. Iyi ngiyi nyine niyo nja nambara ngiye he? Ngiye mu bukwe. Urabona ko nayo nazanye igitenge cyawe wambara ugiye he? Ugiye mu bukwe. Rero reka nze nkwereke, Mukamuso. Sasa ubwo dutegereje se abageni? Ntabyo abageni, Mukamuso. Wongeye kukaguhereza gutya, ufate gutya wifuke ku maso, nindagiza ngo ndakubwira ngo ngaho reba. Okay. Ni ibyo ngibyo. Nta kibazo. Gafate. Ibiretse ndavuga ngo ipfuke ku maso kose, mbanze ngire gute, mbanze twegezeyo ahantu hose, mbanze bagire gute, mbanze mpatunganye. Urumva? Okay, turora ngano nipfuke mu maso. Gutya? Gutya, ku buryo utaragira gute, utarareba. Ntabwo ndi kureba pe, ndi kubona ari umwijima, wagira ngo ni mu Turora. bwira kabiri, ni ukuri. Tuzanye nyine ngo mbanze nkwereke. Mukamuso, reka utuse mukamuso. What? Ngafungura amaso. Awe. Kareba, ntibiki kandi? Mukamuso. Ni iki? Wokwemera ukambera umugore? Karumva kajunzanaho imikino jewe. Akoze mukamuso. Soni. Bite byawe ni ukuri. Umaze kubyaza abana 17, 17 bari kuja kugira warangiza ngo ni ukwemera nkakubera umugore. Gusa mukamuso. Ese ndi mushiki wawe? Gusa ntabwo ubona abantu bari bakundana, bari guproposanya. Kaproposanya abakiri batoya, uje uvana imikino aho ngaho. Urareba umwanya uba wantesheje, Karo. Ako naragenze. Kajunzanaho imikino jewe Ndabona. muri ubu buzima.